nitwa icumu ry'ubucunzi zira gucuka abacuzi bacuze umuheto wanjye si wavuba n'ubukombe nawe uramvuye inkurire mu nyana z'inyambo ni abanyamahanga bakurikiye nagera hitegereye mu mpinga ubwana cyangwa impembe nkazihuza ngakora mu mutana nk'abacumita icumu ry'indangagaciro na kirazira mu rubavu ni umuhungu imana yagabiye inganzi inganzi mushimiye nayo mugira inganzwa nitwa tuyisenge umusizi ndi umusizi ndi umwanditsi ndi umunyamakuru n'ibindi bintu byinshi bitandukanye bifite aho bihuriye n'ubwanditsi nashakanye na tuyishime jeannette ndi umugabo wubatse byinshi kuri njye ari ibyo ndi n'umuyobozi inzu itunganya imiziki yitwa umushanana record ikora ku bintu bya gakondo umuco bwa mbere mubona byari mu 2014 twabonanye mu 2014 murumuna wanjye bariganaga ku ishuri mu ishuri rimwe rero aza kurwara murumuna wanjye nyine amaze kurwara aza kumusura kuko we yari chef ku ishuri nawe ari chef tene muri class yabo njya gusaba petit frere we yari arwaye njyewe ndi chef tene wari chef ako mu buzima busanzwe nyine ari umushuti wanjye ako atari ibintu bya gukundana ari umushuti wanjye nyine bisanzwe kuko abi petit frere bakunda gutera story nanjye bakunda gutera story nari umuntu ucecetse rero tutafite ibintu byinshi nyine byo kuza kumuvugisha umunsi wa mbere nyine nta kintu twavuganye ariko nabonye ari umwana mwiza nyine icyo gihe rero mfata nimero ye sinibuka ibintu twari twumvikanye ko yari yambwiye ko ngo hari ahantu azi umupasiteri ngo waza kumufasha nyine akamusengera koroherwa iki ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ndamubwira ntacyo mpa nimero yawe umupasiteri nimubona numubona twavugana akaza akamusengera nyine koroherwa tutangira kuvugana nyine kuva icyo gihe muri 2014 ahari niho tubamenyana kuko mama wiwe nyine ni umushuti wanjye arankundaga bisanzwe rero menye ko yarwaye kuko yakundaga kwibagirwa ndavuga ati najya kumusura abantu bose yabaga yabibagiwe rero nkanjye ndagenda kumusura nsanga ariko abikwibukaho gatoya ariko atibuka isura ariko azi izina kuko twakundaga nyine urabizi abantu b'abashefu n'abashefu tewe ntibakunda kuvuga mu tuntu twinshi noneho ngezeyo ndamubwira se yitwa nyine inosi mutuzo ndamubwira se wamenye guhinduka si jeannette se jeannette wa hehe tuba mukobwa twigana mu gatsata kuko wacu ni mu gatsata nturirayo rero n'uriya mugabo abeshere wanjye nyine ariko tukaba twakundaga gutera sitori na petit frere wiwe cyane bakambwira ngo nyine ngo afite ngo mukuru we ngo wiyemera bimwe byatari nyine ukunda gutanga ibikuta kuko akunda nyine uganira n'umuntu wamubaza ibintu akahita agusubiza nyine ibintu ugaceceka nyine ngezeyo tubaganira mbona nyine uko bamubwiye atandukanye n'ukuntu ameze birangira uko nguko nyine tuganira na bisanzwe ibintu by'urukundo ntabwo byari birimo kuko tumaze gutangira kumenyerana muri icyo gihe yarambwiye ngo rero urumva urimo inshuti nziza ariko ntuzazane ibintu byo gukundana ntuzashyiremo ibintu ngo ndagukunda kuko byatuma dushwana kandi ni inshuti yanjye nyine so dutangira kugenda duhamagarana nyine icyo gihe cyose hatarimo ibintu byo gukundana nyine ari inshuti yanjye ari best friend wanjye biza kugera nyine turakundana rero nigaga nyura kuri radiyo sometimes no kuri televiziyo ibintu atakunda arambwira ati waba inshuti yanjye ariko ntuzaba umunyamakuru arambwira ati ntabwo ndi umunyamakuru nta nubwo mbikunda kandi narabikoraga naramubeshyaga njyewe nakuze nyine mu buzima bwanjye ntabwo nakundaga kumenyekana n'ubu nyine ntabwo mbikunda kandi nanone ngo nayishyizemo ko abanyamakuru akenshi ntabwo bagira ibanga nicyo nabyangiraga rero nkajya mu gatisha njyewe ntabwo nkunda abanyamakuru
nibyo ngibyo ariko nta kindi cyakigishije kuko nyina wabonaga ibintu byinshi babivuga ntacyo basize muri 2015 so urumva umuntu hari uko ugenda umwiga ukagenda umubona nza kumubwira ko mukunda arambwira ati rero urabona kurenze ku bintu twari twaravuganye tutangiye kuzana ibintu byo gukundana kandi ntago ibyo ngibyo byari bihari kandi nyine ubwo ubushuti bumera nk'aho buhagazeho gakeya kubera yuko nari nishe nyine amasezerano y'ibintu twavuganye nararakaye cyane twajyaga dukunda guhamagana tugatera story mu bantu bakoresheje tigo neza twari turimo nangira kuyihombya rero kuko nari narakaye yarabimbwiye mpita ndakara ndavuga se kumbi kumva ngo nyine ni umushuti wanjye bisanzwe n'icyo cyamugenzaga ndarakara ndamubuza nyine yazongeye kumpamagara ariko nyine si yabyumva birenga akomeza arahamagara mu buzima busanzwe njye navutse ndi umwana rero ntago nakundaga nyine kugira abashuti benshi b'abasore ariko njye nakuze nakunda abakobwa abakobwa bagira imico mibi nyine n'amashyari rero nawe nari namufashe muri urwo rwego ngakora nyine tujye twiterera sitori nyine tujye tugana kuko iyo hajemo ibintu byo gukundana mugihe usanga abantu bashwanye kandi ari abashuti ku buryo nyine mwashwana nk'umwe yanyura undi akaba yahanyuza umuriro icyo rero nicyo nirindaga noneho no guhamagana na bimera nk'aho bihagaze muri icyo gihe nyine ariko ndakomeza ndahatiriza nkajya muhamagara yava ku ishuri nyine nkajya kumureba iwabo kambwira ati ariko ibintu wari wambwiye byo gukundana narabikubujije ni wowe wabizanye utuma iki byose ariko bigeze muri 2015 irimo kurangira nyine abantu nyine babasize cyangwa bakomeza bahatiriza nyine komeza umuhamagara ngati ariko mbabarire nanjye ntabwo ari njyewe amarangamutima akaza bigeze muri 2015 imeze nk'aho irimo kurangira gutyo nyine nza gufata umwanzuro hari artwork ariko ntabwo iba hano iba iwabo mu rugo hari umushuti wanjye nyine inshuti yanjye ya kera inshuti yanjye magara ni nayo ikora izina waka zose njya kuyireba ngisha inama ndabwira ntabwo se ko umuntu namuterese bikanga ubu ngubu nkora iki kandi ko ngiye kubivamo icyo gihe nashakaga no kujya kwiga nyine ndavuga nti rero ndashaka kubivamo burundu kubera yuko yambwiye ko bitashoboka ubu twaranashwanye yari inshuti yanjye none iki tipe arambwiye ati genda ushake agafoto ke keza kanzanire dukore taburo nyine nziza ndakamushyira ankorera taburo nziza nini iye nyine ubwo imaze kurangira mpanga n'inshuti zanjye nkeya ntumira n'izindi nshuti ze nke duhurira iwabo mushyira iyo taburo nyine ndavuga ati ndagukunda ariko nubwo bitakunda nyine ntacyo ubwo tubihagarikira aha ngaha nyine numvaga bitandimu nyine yaba umushuti wanjye bisanzwe kubera ko kuba umuntu ngo ni sheri wawe numvaga nyine ntidukundana bizahita nyine atangira gushaka bya byubahiro yavuze adakunda ngo wowe ndaba uri kumwe n'abashuti wawe ngo gakupa ngo uretse gatoya ngo shega arahamamagaye ibyo ntabwo mbikunda ngo rero nibyo nagendaga nirinda ariko ngo natandukanye nabo nyine byambere siripurize kubera ko yari yavuze ko turahura tugasangira noheli ariko hari hashize iminsi ndwaye njyewe nari ndi mu bitaro ubwo ngubwo mbaza nsaba mama uruhushya ndavuga se wampaye uruhushya ajya guhura na wa mushuti wanjye tugasangira mama arabyanga avuga ati maze iminsi urwaye ntabwo wagenda guma aha ngaha rero ndamuhamagara ndamubwira ati rero Olivier ntabwo bikunda ko ndi buze gusangira nawe nyuma yabyanze umubwire ko ari inshuti yiwe nawe aramubwira ati ngwino uri kumusangirire hano mu rugo ariko we yari yateguye siripurize ye nyine yihariye baraza ubwo ngewe nari ngiye kuri tuwarete ninjiye nsanga abo bashuti banjye nawe barahari ndabanza ndikanga
ariko nago nari nzi ko nyine babibuza n'inge natwe mfitanye gahunda nabo hashize akanya mbona uyu ngasotse nk'ugiye kwitwarete yinjiranye gift nyine ifunze afunguye nyine wabona mbona n'ishusho yanjye nyine ndikanga umwe byatari ako nari natangiye kumukunda aho gatoya ako ikintu cyambiraga imbogamizi nari mfite undi muhungu dukundana ehubwi akajya akomeza fagusa gusa nk'abasenze atandukana n'uwo nguwo gute kandi nta kintu dupfuye kandi nyine cyatumye nemera kumusimbuza nyine tuyisenge agatandukanye tuyisenge cyane mana ya gasanga sizi ko nabivuga kandi uzi umuntu ukunda inshuti zawe kukurusha wowe cyangwa akunda umubyeyi wawe kuko njye nawe ari umuntu wanjye ngira na basaza wanjye ngira nyine nkabona abashuti banjye arabakunda arabubashye uwo wundi we ari kubasuzugura yigize umuntu ukomeye cyane bitangira aho ngaho nyine ngenda nanga uwo nguwo maze kuyimuha rero nawe nimba yarabitekerejeho nyine akabona yuko hari harimo imbaraga hashize iminsi mikeya nyine arambwira ngo yarabyemeye urumva 2016 yari irimo iratangira irangira gutyo 2016 itangira so ubwo dutangira gukundana nyine kuva icyo gihe nyine hashize nyuma imyaka ibaye myinshi aragenda nawe ajya kureba ya nshuti yanjye aranyigana nka kuriya nawe nawe aravuga ngo okay niba nawe warankoreye biriya reka nanjye nkwishyure nka gihamya cy'uko noneho nawe uko wankundaga icyo gihe ariko nkukunda none ahangaha so kuva icyo gihe za rero za 2015 itangira kugeza iki gihe yabaye inshuti yanjye yaba fiance kugeza abaye n'umugore kuva icyo gihe azana n'inshuti ze mu rugo twakomeje nyine tuba abashuti kwa kundi twaganiraga ntabwo byari kiya nta nubwo yigeze ashaka nyine ibyo byubahiro ngo bya sheri ngo bya biki twakomeza nyine tukajya twiganirira bisanzwe bisiko nk'uko nyine aza kumbwira ati ngewe rero ndumva wambera twabana kambera umugore ehe umva nabyo nyine guhitamo umuntu mubana biba bikomeye cyane kubera ko abakobwa benshi barabitinya kuko kwita bibaza ukaba si nk'umuntu tuzashobokanara niyo mwamukundana ka jana tugasubu bizakunda kumugana tujya tubana buri munsi buri munsi nyine wabanza ukabitekerezaho kenshi cyane bishoboka ariko ukaza kubyemera ye rwari urugendo still kuva icyo gihe kugeza na n'ubu ruryoshye cyane kurusha kuko icyo gihe twaratangiye gukundana ari ibintu nyine ubona ko ari sawa byiza cyane kajya ku ishuri tukajya tuvugana ku ishuri igihe kiragera nyine ararangiza dukundana n'ubundi tukomeza gukundana rero numva njye nari artist full time nari umuhanzi by'igihe cyanjye cyose ntangira rero kumwinjiza nyine mu gukunda ibintu nkora nkakora amakonseri akaza kunshyigikira nyine akaba hari dukundana mbese ibintu bimeze neza niko navuga ariko muri uko gukundana n'ubundi yari inshuti yanjye still n'ubu ngubu ntago byo kuvuga ngo ni umugore wanjye biza ari ibya kabiri ni inshuti yanjye duseka nyine dutera urwenya ibintu byose icyo gihe dukomeza gukundana mu by'ukuri nta n'ikintu twigeze dupfa kuva icyo gihe icyo navuga nta kidobya yigeze izamo twakomeje gukomeza dukundana nyine biza kugera rero tubona ko kubera yuko naramukundaga cyane birenze uko nabitekerezaga kugeza na n'ubu noneho rero imbuga nkoranyambaga zanjye nkazikoresha mwandikaho ibintu nyine uko ndi kubitekereza nyine nabyuka mu gitondo nkumva mfite ibintu byinshi byo kwandika nkabishyiraho noneho rero uko dukundana bigenda bibona abafana
umuntu nyine akajya kwandikira kubwira ngo hirya y'ibintu ukora ngo nkunde nyine kuntu ukundana n'umusheri wawe nawe akanyandikaho ibintu uko nguko bikomeza kugenda biryoha gutyo ubona biryoheye amaso nyine noneho rero igihe kigeze tutangira gutekereza ko noneho ubwo icyo gihe yagiye muri kaminuza noneho akijya muri kaminuza turatekereza ageze ubanza arangije nko mu wa mbere tuvuga ati rero numara kurangiza kaminuza tuzabana okay turabyanzura kaminuza rero irarangira umunsi yadefanzeho adefanda igitabo cyo muri kaminuza kuko niko twari twarabyumvikanye niwo munsi namupropoje iyo tugeze kuri ako kantu bwansetsa kubera ko twakundaga kuganira cyane ari inshuti yanjye akajyaho ati njyewe shari ngiye kubivuga yakundaga kunganiriza nyine akaba ati kuri aba bahungu ngo bapfukamire abakobwa njyewe ntabwo nzagupfukamira ntahunga nyine nta kibazo ariko natekereje ko icyatumaga bivuga bijya nyine umuntu iyo mugiye kubana abanza akakwese akareba ko ushoboka ngiye ukuntu nahise ntekereza yapropoje nyine mutwanye nahise ntekereza nawe ati icyatumaga bivuga yagira ngo abanze arebe ko nyine mubwira se wazabikoze cyangwa ko nindiga ibyo ngibyo kuko abakobwa b'iki gihe babikunda kuba nyine rero ikintu cyantunguye nadefanze uyu munsi arampamaga ngiye kwinjira muri panu mfite umushiha mfite n'ubwoba nabyibagiwe kubera ko umuntu iyo agiye kudefanda aba afite ubwoba ntabwo biba byoroshye arambwira mu buzima busanzwe nyine ngiye nkuri nzara muri saro arambeshye ngo ari umukiriya ngo mbonye ngo nshaka ko uzakoreje inzara kubera ko njya nkunda kwifotoza nyine intoki ngo ujya muri mu mafoto yawe nyoreze za foto z'ibiganza byawe nyine mwereke ukuntu usiga inzara kandi yashakaga kugira gute ujya niba gukoresha impeta ntabwo nigeze mitekereza ariko ubwo wenda n'ikigereranyo cy'intoki zanjye uko yashakaga nyine ninjira muri panu turadefanda kuko twari twatinze amakonegisiyo yacikaguritse dusohotse rero tugisohoka bisanzwe turifotoza bisanzwe nyine anzanira n'ibihugu nyine nk'umukobwa ufite sheri turangije kwifotoza nyine n'abandi bana na patina wanjye arambwira ati reka tujyane gusangira agafanta ariko nkabona biganireho na mama mubwira ati uyu munsi numara kudefanda turajyana mu rugo nyine tujya gusangira agafanta na tuyisenge abwira umumotari ati urira moto nanjye arambwira ati urira moto niba rero abwira umumotari ngo ubiki sinzi bona turagiye turenze inzira yo kujya mu gatsata turakomeje ngira umumotari se wa mumotari wese ahantu ugiye turiya mugabo yambwiye ngo moto aho ijya ariho njye sinabyitaho nyine ndicecekera nawe ati wasanga wabiganiriyeho na mama kuko ni inshuti ya mama cyane ndinjira rero ariko narinjira ngeze kuri porutaye mba ndamubwira ati shari mbonye umwana twiganaga yitwa Davis nkateka ngiye kumusuhuza arambwira ati ako ubaye uretse turazanye nawe ugiye kumusuhuza ubaye uretse arangijisha arinjiye ngewe ngomba nsigaranye na nyirarume ari kunganiriza baba arangijishije ngeze aho ndivumbura ndamuhamagara ndamubwira ati ngewe ambwiye ngo nze dusangire fanta none wagiye uransiga njye nditahiye ngo ngaho ngwe hari ibintu nari ndimo mu kazi nyine ngwino rero ninjiye nsanga nyine yapfukamye n'izo nshuti z'imisanzwe biba birantunguye uko nguko ariko benshi harimo nawe wenda bakibaza ati se kutarize kuko abakobwa benshi baba bazi ko ngo baba barize bakajya bagira ngo narimbize ariko nabyo narinze nyine ni uko amarira ntabwo ntiyagira cyane bwari buke ari umunsi w'abagore ndabyibutsa aribwo ari bugaradiwete nyine yari burangize ndamupropoza ubwo kubera ko nyine byari biri guhura nyine n'uko twari twarabipanze duhita nyine maze kumupropoza kuri mu kwa gatatu kuri zirindwi muri uyu mwaka ubwo tubita tubishyira kuri 29 z'ukwa gatanu nyine ntabwo hari harimo intera y'igihe kinini tujya tujya muri porosesi zose zindi z'ubukwe n'ubundi mbere yo gupropoza twarabipangaga ariko ngewe ntazi ko nyine ibyo byo gupropoza birimo nyine ntangira kugenda mbyitegura gake gake birangira nyine uwo munsi
nakwiyemeje nyine ubaye. Uribaza twe twakoze ubukwe ari abantu ngo 30 dote itemewe biki hafi urumva ibirori bitemewe ariko ni hahandi nyine umuntu abura amahitamo senda tumira ndendekete byonyine iyo ubaze nk'abahanzi b'inshuti zawe muziranye baza inshuti zawe magara usanga ba bantu nibura 15 bageramo kwibaza ababyeyi kwibaza uruhande rumwe urundi so icyo gihe rero ni kwa kundi nyine umuntu avuga ngo uhomba nyine ahomboka turavuga toke turagiye kubikora nibi uhomba ubwo nyine umuntu azaba ahombye nta kundi so turabipanga dot turayikora hari ahantu nyine muri maison de passage abantu bamwe b'inshuti baraza nyine dotirabo ariko ntago ntiyageze no hagati ku kanya inzego z'umutekano zahise ziza ubwo biba ngombwa ko nyine hajyaho ibihano kujya gufungirwa muri stade ku munsi w'ubukwe imibare yose twari dufite ihita ihinduka ako kanya urumva mu mutwe niba wari ufitemo ngo ibintu ni gutya bipanze ako kanya bikiba ikintu cyose cyari kiri mu mutwe gihita gihinduka noneho kibaza hari ibintu uba warishyuye bitari bukoreshwe hari mbese ibintu bihita bihindura isura ka wa muhanzi so icyo gihe rero byahise bihindura isura ababyeyi ahantu nyine bose muri rusange abari bafashe risque ku bwacu twese tugiye muri stade ariko byageze nko ku mugoroba nko mu saa 12 n'igice twishyura amande atari make twe n'abandi bantu bose bari aho nyine tumaze kwishyura amande tujya gusezera kwa padiri gusezerana byari wowe saa 10 byimurirwa saa 2 uribaza urumva ko misa yatangiye mu masaha maya n'igice gutyo yo gusezerana ariko padiri yari umuntu mwiza nyine ababyeyi bari bahari hari aho bari baziranye baramuhamagara baramubwira bati ibintu byadogereye byagenze gutya buriya abapadiri nabo bari mu bantu bumvikana bwatoke isaha iyo ari yose babarekurira mwambare muze musezerane none sasa tuva muri stade tuvuga taha ari wenda turi bugende dusezeraniye muri chapelle bimara iminota 5 y'umuhango bite birangira ariko wapi padiri yatubwiye ati mu gihe hari ambasomere misa nyine uko yakabaye yose numva misa yatangiye mu masaha moya n'igice irangira mu masaha 2 n'igice aho ngaho misa iraba nyine irarangira ariko kubera nyine ndi umuntu wakuze nkunda ibintu by'umuco bya gakondo ababyeyi nabo rero bati se biragenda bite ko dote itabaye ibintu biri byongere bikava nabi icyo gihe rero badufata bwakeye amabwiriza yemeza ko byemewe ubukwe bwahise bwemerwa mu gitondo baraye badufashe none ababyeyi bavuga ati ubukwe buremewe urumva abantu bari babandi ariko gusaba byemewe n'iki ngo no kwipimisha turongera turapanga dote tuyisubiramo nyine njye nibazaga ko azataha maze hari iminsi runaka wenda izashira yaje kundeba agataha mbona umunsi wa mbere washize wa kabiri wa gatatu wa kane mbona umuturage nta gahunda yo gutaha afite yaje kuba hano kuhamerera imizi karaba ariko ni umunsi mu by'ukuri ubutandukanye kuko icya mbere ubona ko atari we cyambaye ni impeta ujya ureba impeta ukavuga ni njyewe
ubona ko nawe nyine wahindutse utari kiri wa muhungu nyine ugomba gutungwa n'ibishyimbo na chapati warayuriye neza baguhamagara ariko se bitera none ikintu gishimisha iyo mubyutse ukabona yambaye neza nawe wambaye neza mugiye ahantu akavuga ati harya ko kera twajyaga ahantu wagahita atana nyamwitana ukabona muragiye murongiye muragarukanye tuvuga ati ibintu byakomeye so uno munsi rero bari mwiza numvaga byabanje bwanonda nanjye da ajya numva agasiburu koko uyu muti ntabwo ndi butahera ariko hano hakunda kuba abanyarwenya cyane ari we na producer sinzi niba wambonye dukunda kwitega story cyane ariko kuhagara bwa mbere icyumweru kigashira numvaga nyine bimbangamiye numva ndashaka kwisubirira mu rugo tuguka icyo gihe kugeza ubahaga ibintu nyine bicanga nakumubaza ati sheri turateka iki ntabwo nari nabimenya birangora nyine kandi ati nyine teka ibyo ubonye ibyo nibyo bihora binungura igihe cyose urugo rero umugendo umazemo amezi atatu ntabwo aba ari ikintu gitoya urugo ni ikintu cyiza ariko cyubakwa na kamera ebyiri kandi ziri opoze ntago umugore yazamuka ngo nawe uzamuke ni ukuvuga icyo mvuga ngo kamera ebyiri ziri opoze ni kamera ebyiri zitandukanye ni ukuvuga ngo wowe niba urakara ubusa nibura kugira ngo bigende neza ugomba kuba ufite undi muntu utarakazwa n'ubusa kugira ngo ibintu nyine bihure nyine byuzuzanye kuko urakazwa n'ubusa n'undi akarakazwa n'ubusa biba bipfuye ikindi cya kabiri urugo nyine uko umuntu abyumva hanze nuko abibona bigezemo birahabanye kuko umuntu arakubwira ngo ha umuntu akajya kwandikira nko kuri WhatsApp akakubwira ngo sha sawa rero ngo ubwo tuzaba tubonana kubaza ngiye yese ngo tuzasubira ngo ubwo se ngo ubwo urongoye ngo tuzongera kuvugana ariko umugani wabona ko tutazongera kuvugana inshuti yawe mwasangiraga agacupa aguhamagara ati aha tugendere ishati ariko nta kibazo watubereye umugabo sindapfuye kuba ari kumpereza kumbwira ibintu byo kunsezera nk'aho mpfuye urugo icya mbere ni ubwuzuzanye nta kintu kiryoha na kimwe ku isi nko kuba wuzuzanya n'umuntu mubana icyo ni kimwe ikindi cya kabiri kuba muziranye ko nk'ubu biragoye ko njye yandakaza cyangwa murakaza iyo azamutse ndamwihorera cyangwa nazamuka akanyihorera ni ubwo ngubwo nyine forumire iba imeze sasa kujya inama kumva yuko nyine noneho ikindi cya kabiri buriya nabonye nayibonye ku nshuti zanjye zarongoye imbere yanjye iyo uhaye intebe ngo ndi umugabo ngo ndi umugabo ngo byaracitse biba bipfuye ni ukuvuga nk'urugero wenda w'igihe kinini abagiye ku kazi njyewe wenda njya ku kazi nka kabiri mu cyumweru cyangwa gatatu ikindi gihe mba ndi hano ugasanga wenda aragiye uko yagiye agarutse asanga hasa nabi ngo kubera ko ndi umugabo ngo sinshobora gufata ngo turusheho ngo hasa nabi kandi ari inshuti zanjye zahanduje ngo mpacishe ngo ubwo bugabo bwanjye ngo bwaba bupfuye oya cyangwa ari butinde gutaha kandi yiriwe mu kazi ananiwe njye niriwe hano mpfu ubusa ngo sinshobora wenda no gufata ngo nteke wenda se n'umuceri ngo naza akomerezaho naringeze so rero urugo ruba rwiza nyine iyo habayemo ko kumva ko uwo muntu mubana n'inshuti yawe tu ni nk'uko waba ubana n'umujama wawe kumva ko nyine nabikaze uwatashye imbere niwe watetse wabyutse kare niwe wakoze icyayi ubuzima bukagenda gutyo urugo barisaba tu ubu umukobwa nyine uba wigenzura cyangwa wigenga uburyo nyine niba ugize igitekerezo cyo kuba wajya ahantu wenda nk'abakobwa akenshi kuri iki gihe bakunda kuba baba mu mageto ahita afata desiziyo nyine akabikora ariko iyo uri umumama akabanza akabiganirizaho nyine uwo mubana akavuga se ibi mbikore ni ngombwa cyangwa si ngombwa akabanza mukajya inama
ugiye kuba mu mama nyine baguhanura abakobwa bo babakorera ngo ibyo bita bradisha akakubwira umugabo naza uzamupfukamire uzamukurira n'inkweto uzagira ute ariko ibyo byose bigendeyeho wasara kubera ko ushaka kubikora agasanga uwo ngubu ugiye kubikora asaba bikunda nyine rero bisaba kubanza ukamumenya icyo akunda n'icyo yanga kandi ngira inama bagenzi banjye nyine aba mama bo wenda hari ibyo bazi kundusha ariko nanjye wenda ibyo namenye kubarusha n'abakobwa bari hafi gukora ubukwe nyine icyo uzamenyereza umugabo mu kibana ku munsi wa mbere uzamekinga ishora neza ko ubuziraherezo nyine uzakomeza ukakimukorera